Ain di mana ya korang ibu kora? Ain di mana ya wasyaku kizangawe? Niyo mamburi mana? Uri mana twize? Yesu nashimwe mwene data nshuti y'umusaraba. Ndagira ngo dukomeze turebe rya sengesho Pawulo yasengeye itoro rya Efeso. Turi gusoma rubusha cyawo cya mbere umurongo waho wa 21. Pawulo arimo abwira itoro rya Efeso, ababwira umukwe wabo standard igihagarara ariho kugira ngo bagire ubwenge bahishurirwa n'imbaraga zibarinze kubera uwo bizeye n'icyari cyo n'uko ameze kandi yabakunze. Rimba babwira ati mumenye urwego ariho noneho mube mwisi ariko muzi ko mukundana n'umuyobozi kandi muzabana ukomeye. Yavuze ngo Imana yamushyize hejuru y'ubutware bwose cyo cyawo cyane 21 hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose n'izina ryose rivuga mu gihe cya Pawulo no mu gihe kizaza. Tekereza nawe umuntu nk'uwo mufitanye gahunda kagukunda uri umucyaro uri umuntu ariko akakurinda maze iminsi ro mfite ijambo rinyubaka kandi n'izinini muri njyewe rivuga ngo itoro ntiriragenda kandi abo twabanye nababwiye impamvu ritaragenda nuko nyigihari niyo mpamvu ntahamya ko ryagiye kuko nange ndi mu bagenda nange niyo gahunda nange ndi mu nzira nakatishitike ntagwiranye ryagenda ndahari ubwo nabivuze gutyo ngira nkubwire ngo nawe uvuge ngo ndahari kandi abikubwiye ibyo nkubwira ngo washidikanya kujya mu ijuru kandi uhamya ko ngo ahantu utuye ari Imana yakubwiye siko wavuze ukavuga yuko n'inzira Imana yikuhaye ukavuga ko Imana yakoreye ubukwe kari ko watubwiye none uyu mwami Yesu uvuga guhaye ibyo bintu yakubwiye ko imbaraga agerezeho guhinzu no guhiba ibiryo hanyuma mwajya mu ijuru ntabishobore kandi papasi icyatumye Kristo aza ari kugira ngo uzampaho uzabane mu ijuru. Urimbye yavuze ngo icyamitiyemo kugira ngo uzagere mu ijuru amahoro. Ni gute wemera ko aguha ibiryo, kaguha imyenda, kaguha inzu n'imodoka, aho bihamya n'imbaraga nyinshi, nyamara wagira kujya mu ijuru ugashidikanya. Ubwo ni ukuvuga ko ukwiye no kubyibazaho. Pawulo yandikiye Abefeso agira ngo basobanukirwe bave mu rujijo bamenye uwo bamenye uwo ari we. Icyo kindi nakimenye ko abami bose bari babayeho n'abariho n'abazabaho itorero ntabwo rimarwa n'igihe rimarwa n'ingoma nyiraryo ntasaza ntabwapfa ntahinduka. Abantu bamwizeye namwe ntabwo muri abantu bagira iherezo. Reka Imana yatumenye kera itumenyera muri Yesu. Yesu aje araduhamagara turamwumva turamumenya. Gahunda iri imbere yacu mu bukwe bwo kubana nawe tukabana ubuzima budashira. Uyu mubiri dufite ugapfa ukabora tukambara umubiri w'ubwiza utabora utagira ibibazo n'ingorane. Ibi bintu rero ni ukuri. Njyewe rero niyo mpamvu ngengerana ibibazo n'abantu iyo bageze ku biryo ku nzu ku myambaro bavuga Imana kubona barenda gupfa ariko bagira mu bugeno kujya mu ijuru bagira mu kwezwa kuko yaravuze ngo Petero ati ufite ibyo byiringiro ni Yohana wabivuze yiboneze yarafite abantu biyita abana b'Imana bagenda banabivuga ariko bafite ibintu bikomeye batajya biboneza batirinda ibyaha kandi batagira urukundo. Arabwiye ati iyo mana muvuga ntimuyizi ati umuntu wanga mwene se ntiyabonye Imana ntiyayibonye ntiyanamumenye. Arongera aravuga ati umuntu ukora ibyaha n'uwa Satani. Hari abantu bakora ibyaha bari baradutse n'ubu ngubu barahari babwira abantu ati ibyo bintu by'ibyaha bitwaye iki Imana se bibwiye iki ko Yesu yapfiriye ibyaha byacu nimwikorera ibyaha ubuntu burahari. Abo bantu babagaho no mu gihe cya Yohana nibwo rero yanditse aravuga ati umuntu ufite ibyo byiringiro ariboneza nk'uko nguwo amuhamagaye aboneye. Petero agiye kwandika niwe aravuga ati uko uko mwambaza mu mwitaso ngo mumare iminsi y'ubusuke bwanyu mutinya. Ni ukuvuga ngo kuko uwabahamagaye mu mwitaso akaruzakira abantu bose imanza mumare iminsi yanyu yose ubusuke mutinya. Kubera iki? Kubera ko uwabahamagaye ari uwera namwe muba bera mu ngeso zanyu zose nta mahitamo
nta cyaha cyemewe, nta cyaha na kito ntandege nke na nkeya zemewe. Ko Yohana yaravuze ngo umuntu ukora ibyaha ni uwa Satani, ngo ntabwo imbuto y'Imana iba muri we. Yaravuze ngo umuntu wese wabyawe n'Imana ntajya akora icyaha, kuko imbuto y'Imana iri muri we ituma adakora icyaha. Uyu mwanya rero ndimo nkubwira iki, Pawulo yasengeye itorero rya Efeso yiraga ngo bimenye ayo makuru, bamenye Kristo wari we kari hejuru y'imbaraga zose n'ubushobozi n'ubutware, kandi yari abiriho icyo gihe cya Pawulo na nyuma yacyo n'uyu munsi. Reka rero nkwifuriza umugisha w'Imana, amahoro y'Imana abane nawe, ubuntu bw'Imana bukugote, ariko umenye icyakubayeho, umenye uwo uri we, wiha agaciro. Twizeye niyo mama.